Yari yambwiye ati: "Nagufashe, ntawe uzakumvuvunura mu biganza, sinari no kubona ubwinyagamburiro." Noneho si uko ntari gusubira muri bwa buraya, ahubwo nafashwe n'ibintu bitatu. Nafashwe no kuvuga ngo: "Imana inciye iki kugira ngo inyigishe gusoma?" Nibura ni uko kwiriho. Icya kabiri, ndibaza ngo: "Kuki yandinze sida?" Kandi watubwiye yuko abaryamanaga na wa wundi Mado, ni Mado? Ni Fani. Fani. Abaryamanaga na Fani wapfuye yishwe na sida, bamuvagaho nawe bakakujyaho. Bakanjyaho. Imana yaje kurinda sida. Irangije indinda Ni sida. igitangaza. Ndavuga ngo: "Iyi Mana koko nayivaho nkajyayo?" Ubwo nigiraga ntyo, sinari nzi gusoma, sinari narigeze niga, sinari nzi iki. Ubwo ntangiye kurira, ndyama kuri sima. Nyiryamyemo kuri iyo sima, marayika arahansanga nijoro, arambwira ngo: "Soma Yesaya 50 umurongo wa 7." Utazi gusoma? Ntazi gusoma. Ndamubwira nti: "Sinzi gusoma." Arambwira ati: "Hasome." Narayifashe Bibiliya mu ntoki mu iryo yereko, ndasoma, nsanga haranditse ngo: "Kuko Umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara." Urabisoma. Iyi ngo: "Nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare," ngo: "kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni." Arambwira ngo: "Kuva uyu munsi umenya Amen. gusoma," ngo: "kandi ntuzigera ukorwa n'isoni." Nabyutse nzi gusoma. Nabyutse nsoma, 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 na n'ubu nzi gusoma. Imana ijya itwigishiriza. Imana iratwigisha. Nuko nkomeza gusenga, nkomeza gusenga. Ubwo yanda niko ikura, ya munani ikomeza gukura. Yewe, niga igice. None ndayibaza: "Se urashaka ko nsengera he?" Ngo: "Muri ADEPR." Muri ADEPR n'amagambo yabo n'ubusutwa bwabo n'ubucabiranya bwabo, ndajya muri ADEPR nzakira amagambo Hagati aho yabo? gatoya, nshaka kubaza akantu gato. Mwaganiraga nayo mu nzozi? Mu nzozi. Mukaganira gutya murebana? Turebana gutya, nkabona nka marayika araje mpagaze imbere, akambwira ati: "Bimeze gutya na gutya." Irakubwira ngo irashaka usengera muri ADEPR? Irambwira ngo: "Ushaka kujya kwigira muri ADEPR ngo ukamenya." Ukamenya. Bivuze ngo muri ADEPR barigisha bakamenya. Barigisha. Kwigisha kwabo barakuvuga, bakagutereka hariya, bakagucura, bakakunagura. Amagambo mbese. Amagambo yose akabaho nyine, ukihangana. Hagiye niga, ngeze mu rusengero rwa ADEPR, bahise batangira guhisha amashakoshi. Umugore akongorera undi ati: "Bika ishakoshi kure, twagendewe, dore ya ndaya yo mu Migina yaje." Barazihisha, ariko ndicara njyewe, intego yanjye ngatumbira pasiteri, mvuga ngo: "Pasiteri ibyo avuga mbyumve neza, nkizwe." Arigisha, yigisha ku buraya, yigisha ijambo ryo gukizwa, aravuga, aravuga, aravuga ati: "Ubugingo bwawe uyu mwanya bwapfa bukarangira, ariko Imana yemera ko nuhinduka ugakizwa nzo izakugira." Ndavuga nti: "Ningiri kubwira." Ndahaguruka mbwira pasiteri: "Ndashaka kwihana." Ampereza Bibiliya, ndatu bambe mikorofone, ndatura, ndatura ibyaha byanjye byose, uko nibaga, ubusinzi bwanjye, ubusambanyi bwanjye. Ndangije ntangira kwiga igice. Ese muri, nta kandi nshaka kukubaza, muri icyo gihe uri umusambanyi, hari abo tujya tuganira, buriya hari abantu bajya baza bakambwira ati: "Mama pasi, wazansengera nkareka uburaya." Rimwe nk'abantu muzaze tujyane gusenga, ubwo baza tukagenda, nubwo batazi, ariko akambwira ibibazo byose yaciyemo muri icyo gihe cy'uburaya, akambwira inda yagiye akuramo. Muri icyo gihe uri indaya gutyo, nta nda wigeze wakuramo? Nta nda n'imwe nigeze nkinisha gukuramo. Uti rero byagenze gute izindi nda? Kuko baje kuntora nkaba perezida wabo. Waba uri perezida w'indaya? Bagezeho baba bati: "Perezida, kubyara buri munsi wabaye iki?" Ni uko bimeze ubu, ndi kubyara buri munsi, ngize n'amahirwe ndi kubyara abakobwa gusa, n'ubu bazanyakira ku murimo nimara gusaza. Wabyaraga abakobwa gusa? Nabyaye abakobwa inshuro eshanu. Ukavuga ko bazakwakira mu buraya? Ku murimo. Kubera imva ibintu yaragaga abana be. Ku murimo. Nuko noneho rero ubwo mba muri ubwo buzima, ndakizwa, ndagiye kubatizwa. Ndibuka icyo gihe nagiye kubatirizwa mu Bibare, ntashye nsanga inzu yose nyirayo yayikinze, yafunze, yakubiseho amagufuri, ibiki, ngo ntanshaka, ngo sinkimwishyura. Wari waramwambuye? Naramwambuye. Wumvishe gukizwa kuntu ari rugamba. Bishatse kuvuga ngo, bakunze mudukurikiye, gukizwa burya ni intambara ikomeye. Burya iyo ukijijwe uba winjiye mu rundi rugamba, ariko urwo rugamba uba winjiyemo iyo rurangiye bigenda neza. Urumva yuko Imana yamubwiye ko nasubira mu busambanyi ari bupfe, arangije agendera ku cyo Imana yamubwiye, agezemo ibyo yari afite byose barabyiba. Byagombaga kuba ngombwa ko agira gute, asubira mu buraya kugira ngo ashake ubuzima, ariko turashima Imana ko yamufashe ikamukomeza. Nawe ibyo uri kunyuramo, komera kandi uri gukomereka ariko uzakomera. Bishatse kuvuga iki? Uyu mumama afite ubuhamya bukomeye cyane. Bakimara kumwira turacyakomeje, kandi azaduha n'ubundi buhamya n'igice n'ibice byose azabiduha. Turacyakomeje ho higiye amasaha atari yarangira, iminota baduhaye atarashira, agiye kutubwiraho gato icyakurikiyeho bamaze kumwiba. Ese yagumye mu murimo? Ese yasubiye mu buraya? Ese yakoze iki? Tugutegereje ko bitubwiraho gato. Ashwi, ntabwo nasubiye mu buraya, ahubwo narakomeje ndasenga, nkajya mvuga ngo ahari wenda ejo nasubizwa, ejo bundi nasubizwa, ntiburiya imbere yanjye hashobora kuba ari heza cyane, ko ibyo Imana yambwiraga numvaga itabeshya. Urumva nayo yari yambwiye ati: "Nagufashe, ntawe uzakumvuvunura mu biganza, sinari no kubona ubwinyagamburiro." Noneho si uko ntari gusubira muri bwa buraya, ahubwo nafashwe n'ibintu bitatu. Nafashwe no kuvuga ngo: "Imana iciye iki kugira ngo inyigishe gusoma?" Nibura ni uko kwiriho. Icya kabiri, ndibaza ngo: "Kuki yandinze sida?" Kandi watubwiye yuko abaryamanaga na wa wundi Mado, ni Mado? Ni Fani. Fani, abaryamanaga na Fani wapfuye yishwe na sida, bamuvagaho nawe bakakujyaho. Bakanjyaho. Imana yaje kurinda sida. Irangije indinda Ni sida. igitangaza ko Ndavuga ngo: "Iyi Mana koko nayivaho nkajya i Bumbogo?" Buriya ku isoko, mu bitanda by'isoko nabayemo, mu bihuru hariya mu mashyamba nabayemo, mu bigunda hose nabayemo, ndarana n'abana ku musozi. Ariko ubwo abana ba mbere batatu isi arabatwara, babiri isi arabajyana. Yamaze kubajyana, ubwo ubwo umwe we bari baramunyibye, baramutwaye kera. Yaratwawe na se nawe? Oya, undi muntu wari waramujyanye. Kubera ubuzima Nawe bwe. namubonye ejo bundi, ni umuntu wajanye umwana afite imyaka 2 aramujyana. Numva nabwo ni ubundi buhamya. Ubwo ni ubundi buhamya. Noneho ndagenda mba iyo ngiyo mu bihuru, ndapfa ndapfukera. Igihe kiragera nkenera kujya kubyara. Uzi kujya kubyara utagira ikigoma mu mapasi? Ibibazo. Ni ibibazo bikomeye cyane. Kandi buriya buri muntu wese agenda agira igihanda cye, buri muntu wese agira umunzani we. Umuntu yarambwiye ati, yambwiye ijambo rikomeye, arambwira ati: "Mama Pasi, atereka mubwire ngo buri muntu wese agira akanyundo kamucura." Wese akanyundo, ngo uko uzi ngo buri wese aba afite akanyundo ke. None nawe uravuze ati buri wese agira igihanda cye, buri wese agira inyundo y'imucura mu bibazo arimo. Imucura. Ariko nubwo yagucura gute, igucura ngo ubundi bavuga ngo Imana igucura igushakamo amavuta. Hari icyo yagushakagamo. Ubu Bumbogo. N'ubundi bajya bavuga yuko buriya ikirushe kiba ikirushe, ariko cyari ibati. Cyari ibati. Cyari ibati, noneho bakagicana, bakagicura, kikaza kuvamo ikirushe. Nuko ndagenda mba i Bumbogo, nabanje ncumbikirwa n'umuntu umwe w'umurokore, arancumbikira, arangije aranyirukana, mazemo amezi 5 nawe aranyirukana. Nyuma yo kunyirukana mboneza ibihuru, mba mu bihuru. Nyuma yo kuba mu bihuru, na tuwarete nazibayemo, narabuze ubwishyu rwose hariya mu Masizi. Uri kumwe Ndahaba. n'abana. Ndi kumwe n'abana, ndarindagira pe, mbura ubwishyu, mbura hepfo, mbura ruguru, mbura icyerekezo neza ariko. Gato mubaze, uri muri ubwo buzima, uri kurara mu matuwarete nawe n'abana, ko warashoboye umwuga w'uburaya, ntawe ugenda kubwira ati: "Jya ku ngwino twiryamanire ngo udufaranga wahira abana cyangwa ukodeshereze inzu"? Hari umusirikari waje arambwira ati: "Narinje ngo twisambanire, nkwihera 50,000, singira matera, singira icyo kurya, singira iki, singira umwenda." Ndangije ngiye kuyakira, numva ijwi rirambwiye ngo: "Mubwire ko utari Jeannette wa kera azi wahindutse." Umva ijwi rirakubwiye. Ndamubwira: "Ntabwo nkiri Jeannette wa kera, narahindutse, Imana yarampinduye, ahubwo pfukama gusengere." Ndamusengera, nawe nza kumenya ko yakijijwe. Imana intabara gutyo. Ntabwo nigeze ngira irari rivuga ngo wasubira muri biriya bintu kugira ngo wenda mbeho. Ntabwo iryo rari Abandi rigeze riza. Abandi iyo bagiye mu buraya ubuzima bukabacanga, ndabazi benshi tujya tuvugana, hariho ati: "Ngiye mva mu buraya byancanga nkasubiramo." Yose Imana niba yakubwiye ngo uvemo, ati niba yambwiye ngo niba ariko byancanga nkasubiramo, ugasanga ari guhora muri urwo, ahora muri urwo atabivamo. Wowe wabivuyemo kuva uwo munsi? Njyewe nabivuyemo, mbivuyemo kuva uwo munsi. Ahubwo nanjye kuko bijya bintera ikibazo, ariko nkumva biranambabaje. Kugira ngo umuntu akubwire ati ndumva ndi gukizwa, nsengera, ugafata umuhati ugasenga, wajya kumva ukumva ngo we ngo byanze, ngo ubu ngubu uri kuvunika, ngo nasubiyeyo. Kwibaza Biravuna. Uyu muntu nta mwana afite uri kurira, nta kintu. Noneho watekereza abana mfite, nkavuga ntese bariya bana nari mfite icyo gihe ukuntu banganaga, sinigeze ngira irari risubirayo. Uyu muntu bashubijwe mu buraya n'inda y'imwe yonyine. Ni ikibazo. Ni ikibazo gikomeye. Imana rero buriya ngo hari ibintu byinshi bizadutsindisha. Ikakwereka nka Mama Pasi, ikavuga ati Mama Pasi reba yihanganiye ibi kandi birakunda, we byakunanije iki? Nkanjye ikavuga ati dore Jeannette yihanganiye mu bana 8 cyangwa se bangahe, yihanganira inzara, none wowe udafite n'umwe, wowe bite byawe byagenze gute? Kuki utabashije Vuga. Kwiga? Ahubwo noneho abagabo 8, abana 8 batandukanye bazi ubwo buraya bwari bukabije. Ntabwo abana banjye ari abase, ari 8. Base ni 4. Ni ukuvuga ngo babiri mwarabyaranaga n'abandi babiri mukabyarana. Uwo ruvuga washyizeho ni uwo mwashakanye akaba uwa gatanu. Uyu twabyaranye si ubwo uyu Uwo mwashakanye, uyu twashakanye Imana uyu yaguhereye. nguyu. Uwo ni uwa gatanu. Twashakanye uyu ni uwa gatanu. Urumva Imana ukuntu itabara. Imana iratabara. Iratabara. Imana igira neza. Bukeye rero nibwo naje kugenda njya kuba ahitwa i Rusheshe kubera imibereho no kubura iyo mva n'iyo njya, njya kuba i Rusheshe. Mpageze nkomeza gusenga Imana, ariko buriya mu mapasi icya 10 nacyo mu bitabara nacyo kibamo. Icya 10. Nakiranutse ku cya 10, wampa 1000 nkahita Tanga 100. ntanga 100 ry'icya 10. Ntabwo nzakwibagirwa nawe ko aho wigeze kunyambika duhuriye mu butayu, umpa ikanzu. Murakoze ubwo ukibyina. Wampaye ikanzu nziza y'igitenge, ndayibutse, ariko inzara yarandenye iryamo amafaranga. Ariko kuva ukibuka ko nakwambitse. Naravuze ntacyo, ntabwo mu mupasi azankundana, kuko nanone se ubu ndaje abana gusa no kuba ndiye niwe. Iyo nagiriye ikanzu ye hari kurya ikiza. Ni byiza rero, biravuga ngo ugira neza wigendera. Ntabwo nari nzi ko namwambitse, sinari nakibyibuka, ariko avuze ko namuhaye ikanzu nziza y'igitenge cy'imishyashya, arabivuze, nanjye mpita nibuka ko nayimuhaye ntarayambara n'igitenge cyayo cyo mu mutwe, nkiva kuyidodesha mbonye ukuntu yambaye ubusa kubera kugenda n'abana, akurana n'abana. Gira neza wigendera. Ndamubwira numva mubwire, ndabyibuka nawe mubwiye nti uzaze mu rugo, uzaze mu rugo, ndamurangira, aratega arahansanga, ndazinga neza nshyira mu gikapu ndamuhereza. Ibyo bintu arabivuze, nanjye filime yabyo iragaruka. Ariko kuba ukibuka ineza wagiriwe nabyo ni byiza. Hari abantu batakibuka ineza bagiriwe, ariko nawe gira neza wigendere. Hari abantu bakiri kuraraguzwa nk'uko yaraye mu matuwarete, avuze ko yaraye mu matuwarete. Hari ibintu avuze nibuka umwana wigeze kuza aranganiriza, ambwira ukuntu abakobwa bamujyanye ngo bagiye kumwereka akazi, ngo barahera ngo bamushora mu buraya. Araza yarambwiye ijambo rikomeye, niyo abivuze n'ubu gikomere kiraza, kuko n'ubu iyo mutekereje ndarira, nuko sinzi niyo niyabo yaramuzi. Yarambwiye ati uwo munsi baranjyanye, ati bankoreye ibintu byigeze mbona mu buzima n'ubwa mbere nari mbigiyemo, ati barangije bansiga aho ngaho, sinabashaga gutambuka, sinabashaga guhaguruka, ati ba bandi baje kuncuza nibo baje kuhankura, ati ndagenda ndyama amezi 3, ati amezi 3 njya kwihagarika nkababara, ngira gute nkababara. Hari abantu bagiye bahura n'icyo gikomere, ariko murangije mbabwira ngo Imana irabizi, irabizi byose, izi ko byababayeho kandi izabomora ibiguma muhura nabyo. Gusa no kwishora mu buraya si ikintu, ahubwo izera Imana niyo ya mbere. Ni Mama Pasi TV, wakurikirwa ubuhamya ukabuhasanga, ni byinshi Mama Data tubwiye. Ntabwo tubishoje, tugarukiye ahantu yaraye muri tuwarete, tugarukiye ahantu ku musirikare amubwiye ngo amuhe senkani 50,000, ngo narangiza ngo yiyamane nawe, ariko ko yari yarangije kwakira agakiza, byarangiye amusengeye. Aracyafite ubuhamya bukomeye cyane. Igice cya kabiri tuzagikurikirana ikindi gihe, turacyari kumwe. Narangiza basezera, kuko igihe twateganyije cy'ubu buhamya akandi gace ka kabiri kazajya. Mama Dada, wababwira icyo abantu bakiri muri ubwo buraya? Wababwira iyihe nama abantu bagifata ubwana bakajya kubucuruza, abantu bagifata ubwana bakabushora mu buraya? Wabagira iyihe nama abantu bava bajya mu by'Imana bakongera bakabivamo? Wabagira iyihe nama kuri iyi TV ya Mama Pasi TV Official? Njyewe ndashaka kubabwira yuko gukizwa nabi bitera umwaku. Iyo ugiye mu gakiza ntukizwe neza bitera umwaku. Nabagira inama nkababwira ngo mukizwe, muve mu byo murimo. Imana iragabura, Imana irambika. Murabona yaranambyibuhije, si uku nanganaga ndi mu buraya, nari gato, napimaga ibiro 50 nk'iby'umufuka wa sima. Ariko Imana irangije irambwira ngo mwana wanjye ndakubyibuhije, ngo ngiye kuguhisha amaso y'abana b'abantu. Tumenyana sinari mbyibushye. Namaze gukizwa ndabyibuha, nubwo nari muri iyo nzara narabyibushye, ndabyibuha pe. Ni ukuri icyo nakubwira muntu ukiri mu buraya, ukiri gusambana, ukiri mu bujura, ukiri mu businzi, nakubwira ngo hinduka ukizwe, uve mu byo urimo, kuko Imana iratabara, Imana igira neza. Imana iyo uyihindukiriye ukayegera nayo iratwegera, kandi icyo uyisabye irakiguha. Ikunda abanyabyaha, icyo yanga ni icyaha. Ariko uve mu byaha, niko nakubwira ngo reka ibyaha ukiranuke, unambe ku mwami, kuko niwe gisubizo cyacu. Ubu yakwiyereye umugabo mwiza. Yampaye umugabo Ugukunda cyane. rwose. Uri umugore utaha mu gipangu cye umeze neza. Nubwo tutari kumwe ubu uyu mwanya, Muri ariko Amerika. turi kumwe ku mutima. Urumva, Imana irabizi, irabisobanukiwe, kandi nawe izakugirira neza. Imana ibahe umugisha. Igice cya kabiri tuzakibagezaho. Bayi, Imana ibahe umugisha. Bye.